Umva basirikare, dore tubanye igihe kinini ku gasima, hamaze kuba ku gahuru n'Imana, inzara rwose, inzara n'akasamutwe. Eh baba we, wabyihoreye, inzara afitemo. Nari nzi ko njye mbizi njyenyine. Njyewe ubu igihe uzi nk'igihe mperukira kurya, amafaranga yarabuze. Gushaka umwana urongora, murabizi abahungu nyine, nta mukobwa, nta mukobwa wakwiteza nta bitaro. Reka mbereke akantu kazima. Kariya kajama gaturutse hariya gafite amafaranga, kandi iriya baga tuyigurishije twabonamo ikigage wakintu rwose. Mureke tugafate tukice. Njyewe noneho ibyo ntabyitayeho, na bogisa nyibonye nayiba, na bogisa nyibonye nayiba, kuko bogisa bamwe na tuwaza. Baba we. Ese man, twese tubigiyeho gahunda. Umva, pfa kuba afite inoti, pfa kuba afite inoti we, tumuzane. Nsigaye numva nanarisha inka, buriya bwaratomboye, ibyatsi ntibijya bibura. Umva man, reka mbabwire rero, njyewe rero ibyo bintu ntabwo mbirimo kabisa, ntabwo mbirimo. Nyumvira umusikita. Ntabwo mbirimo kabisa. Uza ku gasima, nk'uyu aza ku gasima. Ntabwo nkawe wabaye utema. Kwica umuntu umugwengeje, umusore wa nyina apfuye ari umwe, abantu batandatu Ubundi nk'iki bakarya. ngiki wanagikubita. Oya, jya kugira ngo mujye kunkubita munziza ubusa mwana, kugira ngo nice umuntu, mureke nigendere. Man. God have mercy upon us. Cya kibwa kiragiye, ntikigende. Ubundi abantu b'imbwa. Reka nagende. Ubundi bariya usanga nta muntu urimo man, nta muntu urimo. Cyakora cyo man, reka mbabwire noneho do, ubu yewe mbonye n'umukobwa mfata ku ngufu rimwe, yewe bakamfunga, izo mpungure najya nzirya muri gereza. Reka umuntu atomboye yazibona ahubwo man. Wareka n'iki ko numva atakiyanyishe wa kintu mirajyana nk'ubuheri man mu. Tugiye kugenda dutegera ya ku muhanda, uhanyura wese nishaka iba ari imodoka ya polisi turayita, wajya ahubwo. Twagiye. God have mercy upon us. Bameze bite se sha? Ibintu biracamo rero iminsi myinshi mwana, none amafaranga menshi, ikofi yasangira gakeya. Ariko mwana, reka nkubwire, ariko mwana, urumva. Ariko mwana, nyari cyane umwana kumanyari kunyara man, ubundi ibindi ari turasubiza. Yawe, dore umuswi wese, hari ikije man. Kiriya man ngo tugifate. Man, ndabona gifite na smart, reka tukiyore man. Iyo nyarembwa amagiye mburara sha, irihe ndayimena. Umuswera arihe man? Akiriye sha. Kubitira imbeti namuyigize mu nzina. God have mercy upon us. God have mercy. Yego sha, twagufashe bakagiye. Utagerageza. Telefone ebyiri kandi, dore n'indi sha, dore n'indi. Telefone ebyiri. Telefone ebyiri wanyine Man, uswera afite. Duca agashoti man. Ko munsi ntabwo nagusiga utazaturegera. Uburiya.